Ahangaha nakubesha. Kandi nubesha urahana. Ari faranga. Ibe urahanwa. Ngo turahanwa. Sawa ntari. Natwe twese. Sawa to nyine we shira. Okay. Utashizeho kamera. Kamera iri kuri recording. Buri muntu atora agapapuro kiwe. Tora. Nawe tora. Okay, mwebetse kuzingura. Ndebere. Ko mfite ifembe. Turahera kuri uyu. Turaza twumva ikibazo ciwe adusubize kandi si umuzi uyu nguyu. Uramuzi. Nawe besha urabimenya. Nawe ni besha ndabimenya. Wowe. Muraziranye mwembi. Bose turaziranye. Okay. Noneho umuntu besha turamumenya. Umuntu besha turamenya ko yabesha. Okay. Mwe muretse kutuzingura gato. Stop. Kwigeme iritangira. Mwe muganira ndaje. Nusige muni tane. Sige kwihagarika. Komanda ishobora byose. Nisanga ngo reka ngo umuhungu ndamuheza bizu gute. Turi mu uheza umuhungu. Ibaze nukuri. Ahubwo dukine turore. Deya niba ari turore deya. Ni kuvuga ngo umuntu ubesha aragata umunyu. Ayiwe niba wanditse ngo reka ngo niba wanditse ngo nimba aramusoma. Oya. Uramutubwira nabajije ni ikibazo nyine nimba handitse ngo ni ibibazo utagaruka cyo umuntu akora. Umuntu ugira turamushira n'umunyu aburaga kandi arawumira. Oya Urahurigata nyine urahurigata isukari. Twagende turahera kuri Nyabigogo. Sawa kaji. None ngo gusoma turagusoma. Ayiwe. Ntago. Gasome twumva ndagasoma. Umukunzi wawe yitwa nde? Tubwize ukuri tutubeshe. Umukunzi wanjye yitwa nde? Tubwire. Oya vuga. Tubwire kandi nutavuga turarega tumuntu. None se nivaga nimba ntawe ngira. Uramufite tuzi ko ufite. Ntubeshe. Sundi natoreye imbere. Yitiranwa n'uriya mupasiteri warahera. Muvuga izina nye. Yitwa Kazindebe. Wowe gasheri wawe izina. Kwenda kuja kure. Wenda kuja kura muri telefone sheri wawe. Apana nyine izina ntabwo ndarifata mwita sheri gusa. Mwita my love. Ivo. Iyo ntago ari izina. Dore ngi none ukundana n'umuntu utazi izina rye. Singe mani arahuragata. Yitwa Nteziryayo. Nteziryayo. Niyo mwizera. Dore ngi. Ubwo yavuze uri pasiteri. Ndavuga rino rya nyuma dore ngi ndavuga rino rya nyuma. Ariko izo sinambaza abandi. Aki kuri telefone ntabwo ariko namwana. Message. Message. Muzamuganira. Guys, tuba dushaka kumenya ukuri. Harimo no kwinjira mu buzima bw'umuntu. Okay. Iwe ni nk'ari perfect. Nibyo yakoze. Okay. Zana dusome. Ntabwo icyanya kigoye kiroroshye. Ukunda kurya iki? Wewe wiguyeho. Nkunda kurya inkoko, nkunda kurya chips. Bivuga ndabitanga bivuze kabucugu. Ndabitanga bivuze kabucugu. Icyo kiroroshye man. Twagaye kuri roza no gusomera. Nanjye nawe. Turakandisa. Banza ureke kureba. Turakandisa. Turagaruka twese nawe dutonde. Sawa nta kibazo. Uyu we ikibazo cyawe kirabaza ngo ni ikihe kintu wakoze kibi nawe umva uriga nawe yicyumvishe. Ukumva urigaye. Ikintu wakoze kibi nawe uzi utekereza gatoya ati ndigaye. Icyo kibi nicyo kiryoha. No. Shanu kuri Icyo kintu kiragoye. Ntabwo cyabura kirahari. Ikintu wakoze wumva urigaye. Ikintu kibi nakoze numva ndigaye. Wararyamanye se wakoze uburaya wakoze ibiki. Kuryama rero naba narabikoze sinobivuga. Ikintu ukoze. Wumvaga harimo ibintu byinshi ntabwo nuri. Wararwanye se waricanye. Kimwe kibi kirusha ibindi wakoze. Waricanye. Harimo kimwe kibi? Hari ikintu kibi wakoze. Ibintu ukora bibi harimo kiye cya kindi kibi. Wumva urigaye. Buri kanya uri n'Imana itona kwakira. N'Imana itonyekera. Warasambanye. Oya, ikintu cyose Imana yo kwakira wagisebye imbabazi. Ikintu cyose ikintu nawe narakoze. Gukora igisambo ntabwo ndi igisambo, yego ndi igisambo. Uzabazi ko ari umwibyi. Tubwire niba turi. Waricaye. Basi. Don't lie. Hano nta kubesha kuri. Nta kubesha kuri. Imana yanjye. Kandi byinshi turabivuga vuba nyine se gutekereza ibyo wakoze ntubizi. Ntuzi icyo wakoze. Bari byinshi. Kabivuga ikiruta ikindi. Oya tubwire. Nanga muri ibyo byinshi uvuga kimwe. Muri ibyo ufite tubivuga kimwe. Ikintu kibi nakoze. Yamwe amata y'umwana. Ni ukuba nzagerageza gutera inda. Nuko nza mbesha abakobwa. Urakoze. Turi agapapuro kawe. Urakoze. Aza besha umuhehesi. Ntabwo ndi umuhehesi. Gusa nyine narabeshe. Ikibazo cyawe. Warabeshe cyangwa uzi ubeshe? Imyaka ingahe? Aracyarabeshe. Narabeshe. Ubu nyine. Uvuge 20. Wibeshe ubeshe. Ufite imyaka ingahe? Vuga se. Inkuba. Navutse tofo. Tofo. Ntatubeshe. Mfite 21. Ndamuruta. Cyane. Ndamuruta. Okay. Nanjye ndamuruta. Twagiye. Kuri kudutora. Oya, turazinze ariko ntago nagize. Okay, Chantal twagiye. Ese umwana ko ari njye uri guheraho cyane. Okay, duhere. Ndakira. Uwo munyu ari akazi ufite hano. Umunyu. Oya, arabaza kuwurigata. Arabaza kuwurigata. Ikibazo cyawe ninde muntu ukunda kurusha abandi? Ayo bawe. Urabesha. Shira ku mupfundikizo. Abakobwa bakunda ba nyina, ndabesha. Ba nyina bakunda ba se. Noneho bakunda mama kurusha kuba. Uko nangiye gukura nagiye mbona ngomba gukunda mama. Ninde muntu ukunda? Ninde muntu ukunda? Jewe. Nasi sitigiwe nkicu nguyu. None se bakunda nyina ninde muntu ukunda? Iwe ikiwe ngo ninde umuntu ukunda? Meza kandi gakaratasi. Akandi kamwe ntabwo kuvuga ngo ukunda cyane kurusha abandi, sibyo? Umuntu ukunda none se muvuga ko mutamumenye. Mutubwire nyine. Akumuvuga azanibone wenyine kuri kamera avuge ko. Iwe nazibonera. Bamwita Kamariza. Kamariza. Ni sheri wawe? Niwe nkunda. Wibaza ibibazo byinshi wavuze ngo sheri wanjye niwe nkunda. Umukunzi wawe ninde? Ni wowe. Oya. Oya iki abesha. Tubwire umukunzi wawe. Umukunzi wanjye ni mama. Oya. Papa. Reka kubesha mama. Tubwire boyfriend wawe. Boyfriend wanjye yitwa Shema. Yitwa Shema. Njyewe ni kakandi. Urampindurira. Umukunzi wawe ni reka tumuha kandi. Mani kuko oya mani ufasha akandi akuyu nguyu yarafite. Oya ntaga ntabwo kandi. Simani ibibazo by'ukuri kuduheza. Buretse nsome. Ninde tutoza gukiranuka b'abanyamurenge. Nahanditse urinde mustar ukunda kurusha abandi. Nyine mu bastar b'abanyamurenge. Ninde mustar ukunda kurusha abandi? Cyazo zabaye. Ninde musitari nkunda kurusha? Kurusha abandi b'abanyamurenge. Abanyamurenge ntago ari umusitari. Ni ubwatsi. Nkunda Mbonyi indirimbo ze ndazikunda. Ukunda indirimbo twavuze umusitari ukunda. Okay, ni Mbonyi. Twavuze indirimbo. Dore tena. Ibibazo batubajije hano dro. Inkunda ubucuranzi baba. Duhera aha ngaha turahera. Basoma ku ngaka. Muzamusoma cyane. Mani mwagiye mureka mukaza kuzana ko ari ngiye muri kubanza. Ayo. Bigeze kwiga. Waribye cyo tujyakana. Beg shawagiye. Tubwire. Hano nta kubesha. Bakuvugisha ukuri. Iwe. Ati nigeze kwiba. Nibye mama. Ni kera icyo gihe 50 yaguraga shikareti nyinshi. Jojo nimba ari yaguraga nuze nyinshi mu Rwanda ariko nyiri umwana n'ibyo igiceri cya 50 barankubita. Icyo nico wibye gusa. Yego n'ukuri pe. Reka nze ndebe ni byinshi ahari. Umwana gutya yiye 50 gusa. Ni byinshi ndagira ngo simbizi. Ariko icyo nico nibye barankubita. Mpita ncukira kwiba niba n'inyama. Wanditse ngo ni ikihe cyaha kibi wakoze? Icyaha kibi nakoze? Hasigaye tungahe mana? Hasigaye dutatu. Ariko ngiye ko ndabona icya mbere gisa ko ndabona icya mbere gisa. Icyaha kibi wakoze? Icyaha kibi nakoze ni ukurwana. Kurwana icyo ni icyaha ko ndubesha. Nicyo cyaha kibi wakoze. Kurwana ni icyaha. Kurwana ni icyaha. No guteranya. Njyewe gasa nk'akambere. Njyewe nicyo kibazo cya mbere. Umukunzi ukunda? Wibuke ikibazo cya mbere wambajije. Arakubwira ni ukubeshya abakobwa. Ngaho mfatire dusigaye gafate nawe. Uriya ko utamubajije. Bafite akiwe. Oya uyu nguyu umuvuze. Ngo ni muri mama na papa ni ndukunda cyane bose ndabakunda. Oya uyu nguyu bamuhinduriye. Ukunda cyane. Ukunda cyane ni mama wanjye. Ngasoma ku ngako. Byanditswe ngo ngiye ntago bwuzuye navamo. Ninde crush wawe? Ndebera ngo ninde crush wawe? Tubwire. Inkuba. Crush wanje. Nyine nuwo nyine nakunda. Tubwire izina muvuze bwa mbere. Kamariza. Uriya ntago wowe. Ni Kamariza urumva wowe. Mungu. Tugiye gusoza. Iyihe nenge ugira ku mubiri wawe wanga? Ni uru rutoki. Fuck! Yaratukanye. Mana zawe. Uratubeshye oya. Oya none go man yo ubona ko rwavuyeho seri. Naguze oh warageze abona gututse nanga uru rutoki. Nirwo wanga gusa. Nirwo nanga. Ninde mushumba ukunda? Nkunda umuntu witwa Ntuze mwacecetse nkunda Ntuze uriya uzi ukunda gusimbuka hariho umushumba uzi usimbuka ucacara se cacara kuko muramuzana hano gutya cyangwa ni padiri Tezijyayo. Ukunda Tezijyayo noneho basi Tezijyayo kabisa ni sawa. Mwige gukora subscribe, like na share na comment. Murakoze. Inkuba. Umva akazuba. Oya njyewe ahubwo umuntu nari.